ubona we bikwiye y'umwana kwiye kugira imyaka 20 afite aba ex bagera kuri 5 urukundo so rw'abato ku mugani wa yasiro gahindi urukundo ntaga rw'abato kubera ko kenshi kuko ku mugani ibintu wagahuye nabyukuze urukundo rurafite dufite purpose ruragoye akenshi mpamvu urukundo rundi ngiye mbona ko rushobora kuba rworo ahantu urukundo rwakushobokera ni igihe ufite purpose ikabiruruta ariko urukundo rudafite intego yindi ruragora ni rwo nyine runo baravuga rubi none abo rero barusiga n'abandi bakayanga niko byahoze bigata bigenda gutyo ariko ubundi abana batoya bajya bakundana rwa rundi rusanzwe bareke kwivanga mu bahana amashukura utubwo basangire wowe wigeze wa mu rukundo maze kuba kujya mu rukundo cyoro zingana ari kenshi akanga ahubwo urase Nuriya nawe mushyiremo nawe warabimubwiye bose bashyiremo nka kabiri n'igice nagiye mu rukundo inshuro nke cyane nka zingari cyangwa rimwe izo ni nkeya ubwo ni rimwe n'igice uziko ari rimwe n'igice ngo kabiri cyangwa rimwe ubwo ni rimwe duhurire hagati ni rimwe n'igice njye nkunda amagambo burya njye nkunda lyrics kabisa nkunda indirimbo yanditse neza kurusha indirimbo icuranze neza noneho ndayumva numva like kugira ngo ufate time yo gutekereza icyo kintu kuvuga ku rukundo muri ubwo buryo abandi bavuga urukundo bavuga ukuntu yego rubabaza bavuga ukuntu ari rwiza kugira ngo ubivuge gutyo utange amasomo ku rukundo byaje bite abantu barimo baranyakira benshi bamaza ngo banyihanganisha bambwira ngo muri iyi bihe akomere cyane ariko iyi ndirimbo ahantu yavuye ubundi nisanze muri abantu tugendana inshuti barimo bose bavuga urukundo ariko nkumva baruvuga mu buryo buri negative kubera ko uyu munsi uwo umwaraje atubwiye twese aho turi ati noneho ndagira mbabwire ko uyu munsi nabonye umukunzi kandi mbona ndabona ari wowe tukamubwira uti kongs ntashimise akaza ati byananiye undi nawe bikaba gutyo n'undi noneho nza kwibaza navuga ariko se kubera iki noneho dushiduka rero abo tugendana bose cyangwa se abo tuba turi kumwe muri sosiyete tuvuga rumwe nzakuvuga ngo none se ntihaba hari side itavugwa none se niba ari ibintu ucamo n'undi agacamo nanjye nkacamo simbivuge ntubivuge n'undi ntabivuge ngira ngo nijye wenyine nawe ukagira ngo niwe wenyine ndavuga ngo byanga byakunda hari indi side y'urukundo itavugwa ikwiye kuvugwa noneho n'undi ubiciyemo wese akajya avuga ati okay ibi bintu bibaho kuko numvishe indirimbo ivuga ko bibaho ubwo rero nashakaga ko ibintu biba umuntu wese mubwira ngo you are not alone don't choose live uzi umurongo nkunze fm ngo nubwo ntari uwa mbere ariko sindi naho kaboro karabenze njye nakunze I feel good and cool biri kum presenting ariko ntabwo kararenze ushobora kuba utari uwa mbere ariko utari aho wahoze mbere biba birenze ubukwiye guserebratinga urikumva ufite n'ijwi ryiza nyine ngo nimba batangiye kuzamo ibyo mu biganiro afite ijwi ryiza pe very international nureba neza tuzambuka oya byaratangiye none yakubise akaririmbo hano hanze reka nkubwire brand tekereza indirimbo nabonye nayibonye kuri Instagram uri guscrolling niwe undi wambwiraga ya wakoze akaririmbo keza right nayibonye kuri Instagram kuna amareel aba ari guscrolling ashobora kubona nawe umufollowing noneho ndayibona so mpita njya inbox ndamwandikira give me your number siko nahise nkwandikira ntabwo twari tuziranye ndamubwira you did a very nice job uze kuza tuyibwira abanyarwanda ni sawa cyane yitwa Phil sinzi izina rye nimba ndibusome neza Phil Emon urukumba Phil Emon Phil Emon ariko rifite space Phil Emon kaba ari umuhanzi kabisa utanga icyizere umeze neza tekereza nimba namubonye nkahita mvuga ko uri umuntu tugomba kumwereka abanyarwanda ibaze noneho ibihangano afite n'ibigiye bitandukanye iyo ndirimbo zose ziciyemo za rize ariko afite indirimbo nshyashya yasohoye yitwa amasomo right amasomo reka tubone tuyiririmbe ho gatoya Brenda ndashaka ko tuyiririmba mu buryo buri acoustic version nguhe intoki urumva n'umugabo ushaka reka tuyiririmbe mu buryo buri acoustic version sinzi nimba gitari bari kuyumva neza nimba bari kuyumva bayidushyiriremo hano kugira ngo nawe ayumve neza hanyuma ayikubite ni indirimbo nziza Brenda ni indirimbo nziza kabisa ko abantu bayumve na gitari iri kuza hano ye ndashaka
Uzuriya mugabo gwa amashyi cyari hariya. Ni mushya, nibaze ko gwaye na amashyi. Urikumva? Ari kuriya mugabo amagwa amashyi, nawe relax n'utundu twa. Eh, nawe relax n'utundu twa kabisa. Ino ndirimbo nayumvise, numva nge nkunda ntago nge ndumuntu ukunda ndirimbo ukuntu zigenda cyane. Nge nkunda amagambo burya, nge nkunda relax kabisa. Mu ndirimbo yanditse neza kurusha indirimbo icuranze neza. Noneho ndayumva numva like kugira ngo ufate time yo gutekereza icyo kintu. Kuvuga ku rukundo muri ubwo buryo abandi bavuga urukundo bavuga ukuntu yego rubabaza bavuga ukuntu ari rwiza kugira ngo ubivuge gutyo utanga amasomo ku rukundo byaje bite abantu barimo baranyakira benshi bamaza ngo banyihanganisha bambwira ngo muri iyi bihe cyarakomereye ariko iyi ndirimbo hano yavuye ubundi nisanze muri abantu tugendana inshuti barimo bose bavuga urukundo ariko nkumva baruvuga mu buryo buri negative kubera ko uyu munsi uwo umwaraje atubwiye twese aho turi ati noneho ndagira mbabwire ko uyu munsi nabonye umukunzi kandi mbona ndabona ari wowe twamubwira uti kongs ntashimisa akaza ati byananiye undi nawe bikaba gutyo n'undi noneho nza kwibaza navuga nako se kubera iki noneho dushiduka rero abo tugendana bose cyangwa se abo tuba turi kumwe muri sosiyete tuvuga rumwe nzakuvuga ngo none se ntihaba hari side itavugwa none se niba ari ibintu ucamo n'undi agacamo nanjye nkacamo simbivuge ntubivuge n'undi ntabivuge ngira ngo nijye wenyine nawe ukagira ngo niwe wenyine ndavuga ngo byanga byakunda hari indi side y'urukundo itavugwa ikwiye kuvugwa noneho n'undi ubiciyemo wese akajya avuga ati oke ibi bintu bibaho kuko numvishe indirimbo ivuga ko biba kugora nashaka ko ibintu biba umuntu wese mubwira ngo you are not alone ibi ngibi nyine ibi bihe n'ibigere byo wibuka ko bibaho biri mu momo ni ukunguka indirimbo yaje nashaka kugaragaza side itandukanye urukundo ni rwiza cyane na bibiliya irabivuga ariko nanone nashaka kugaragaza uruhande rwarwo rugoye ariko still kugira ngo barumenye ariko rubafashe kubaho bazi ko biri tunoma eh ntago ari mu buryo bwo kubwira abantu bati nimba utari tayari rwose bikwirirwa ubijyamo bwaranye numvise amakano ka be careful ubwo rero aho ngaho iyo bigeze kuri be careful icyo mba mvuga nyine ni ukuvuga ngo yego bijyemo ariko itonde kuko bitangira siko birangira wowe wigeze uba mu rukundo umaze kuba kujya nko mu rukundo rucuro zingana ari kenshi akanga ahubwo urase Nuriya nawe mushyiremo nawe warabimubwiye bose bashyiremo nka kabiri n'igice nagiye mu rukundo inshuro nke cyane nka zingahe cyangwa rimwe izo ni nkeya ubwo ni rimwe n'igice uziko ari rimwe n'igice ngo kabiri cyangwa rimwe ubwo ni rimwe duhurire hagati ni rimwe n'igice none se nawe hari isomo wakuyemo wowe ni rero isomo wakuye mu rukundo iryo nshuro wagiyemo isomo ngiye nakuyemo nuko ntabwo urukundo ari ahantu ho kuruhukira tu urukundo ni ikintu imana idutegeka tugomba guca wabyanga wabyemera kubera ko ntabwo urukundo ari place yo guhungiramo ibindi bibazo ntabwo ari place yo kuvuga ngo ubwo ntameze neza nshatse umukunzi byahinduka kubera ko ubwo njye nke mbona ubwo bishobora no kwikuba urukundo ni ikintu ujyamo mbona ko igihe cyari cyageze none ubu ngo n'izo obstacles zijemo uzihanganire ko papa siruta ibibazo birimo uyu muziki yarawize cyangwa ni ibintu wakunze uravuga uti ngiye kubikomeza ni ibintu nakuze nkunda nza kubona uburyo bwo kubona umuziki narawigishije warawigishije gucuranga kuririmba byo nabyo ndabyigisha bitewe no kwidokumenta kubikora cyane abantu bakabikunda confidence yonyine irimo ituma uba unique ugakora ibintu mu buryo bwawe rero iyo akenshi uri unique kwiga biba bike kuko uba ukora wowe ubwo rero icyo nakoragaho perfection ni ukuririmba kugira ngo numve ko itaranye n'abandi kubicuranga nkumva biraryoheye nkatanga soul nziza tukiri ku rukundo ubona bimeze bite nimba ubungubu usigaye uhura n'umwana w'imyaka 20 akubwira ukuntu urukundo ari rubi akubwira ukuntu abagabo ari imbwa akubwira ukuntu abatipe b'iyi minsi batari seriye ku myaka 20 amaze kugira experience wamubaze ufite aba ex bangahe aba ex 5 ati mbese nuriya mushyiremo na ok ubwo ni 6 ukumva imibare y'uko nguko ihagaze ariko uri kwivugira arimo arivugira no ariko niyo reality hari man uzareba abana b'imyaka 20 abana bari kurangiza secondaire abafite aba ex 5
wamubaza kandi ugasanga bose nta numwe ari kuvuga neza hey bici ni bici ubona we bikwiye kumwana kwiye kugira imyaka 20 afite aba ex bagera kuri 5 urukundo surwabato ku mugane wa yaseroga yindi urukundo ntagarurwabato kubera ko kenshi kuko ku mugani ibintu wagahuye nabyukuze urukundo rurafite afite purpose ruragoye akenshi mpamvu urukundo rundi ngiye mbona ko rushobora kuba rworo ahantu urukundo rwakushobokera ni igihe ufite purpose ikabiruruta ariko urukundo rudafite intego yindi ruragora ni rwo nyine runo baravuga rubi none abo rero barusiga n'abandi bakayanga niko byahoze bigata bigenda gutyo ariko ubundi abana batoya bajye bakundana rwa rundi rusanzwe bareke kwivanga mu bahana amashukura utubwo basangire angiye ndumusaza umumere package yo ne ariko nibyo tuba tukije no kubivuga uziko usanga umwana wa 15 like ari kuvuga ngo my boyfriend my girlfriend none se erego urukundo namaranga mutima sibyo nubwo rufite stages cyangwa rutandukanye none se wakira umwana ntago wagire crush nagize girlfriend bwa mbere niga muri kaminuza ntago ubeshye kuki nakubeshye ibyo bintu ibyo ntago nabikubeshye ntago baratwigishije ibintu byose ni 2015 rega ni kera nibwo ngiye muri kaminuza mu wambere bireke turakuzi shebanu naturukundo namaranga mutima ya buri wese ariko nanone ibintu uri kuvuga ngo umuntu yamubabaje ngo ibiki umuntu kwabaza no kuba umukunda no kuki nyine ujya kwishyiraho imitwaro yo gutangira guhura na experience y'abantu bakuze kano kanya hari umukobwa w'imyaka 20 urusha experience mu mukobwa w'imyaka 35 mu rukundo wababaye wamaze kumva ko abahungu bose badashobotse wamaze kumva ko abagabo bose ari imbwa wamaze kumva sinigeze kugira akabora umukobwa mutoya kabisa yakundanaga n'umugabo nyine ku ruhande umugabo nyamugabo ufite n'umugore then aramubabaza arangije aragenda yandika kuri statiye ngo abagabo bose ni ihene undi muntu ahita amusubiza ngo nugera mu rugo wibuka impere subwatsi urikumva nimba abagabo bose ari ihene ubwo naso uze kumuhereza ubwatsi cyangwa urubingo twese twishire aho kandi ushaka ko gutuka abagabo ngo ni imbwa cyangwa ni ihene tukareke nyine ibaze kandi yarafite imyaka 20 atangiye kugira ngo bose ihene papa expectations ziba bateze ihanye kubera ko kera turi abana hari ukuntu wabonaga ahantu haterera ukazamuka ufite ikintu kimeze hari ikintu ibashaga cy'ikijerekani ukazamana kucyicayemo kugira ngo uze kurya uriya munyenga byagusabaga gutera kandi ugifite mu ntoki kugira ngo uze kumva uriya munyenga niko nabyo rero bimeze abantu bagomba kumenya ko ifeeling urukundo ruguha nziza hari n'indi pati yayo niba ufeeling nziza rero hamwe n'imbi nayo yumvirize neza we ku imbi yo kuza ngo uhunge utukane ku mbuga nkoranyambaga usagurike ariko ni inziza yo niza wishime ishimire inziza ni na consequences zumva zose zakira iyo nama ni nyamibwa iyo nama ni nyamibwa kabisa leba harya filemo film emon umukuru didemwe marante Filemon asa amagambo ari kuvuga araremereye abiri mu bwenge bwinshi ariko isura ye urona abantu bitonda kwitonda ndabona ari muto cyane y'abana ne kurakoze rato ayo gukona ni 23 na kibazo iyo ngiyo ni sawa cyane kubera iki wahisemo gukoresha izina Phil Emon wumva gite zagura abanyarwanda wenda kugira ngo bajye bakwita Phil Emon like kubera iki tutahise uvuga uti nubwo nitwa Phil Emon ariko nshobora gufata urabona rubangura yise Roscana yitwa David guhindura izina mbese jyewe rero impamvu ntahinduye izina nagira ngo rya zina nakuranye nyine banyita ni nahinduka rizabe nyine icyubahiro cyaryo kizafate rya rindi rito wa mwana umutoya ntahinduke akuze kandi n'ubundi abanyarwanda bazajya bamwise filimu nyine nibyo nawe yashakaga n'ubundi nuko ari iby'ubuhanzi ariko urumva ko ntabwo biri kure yawe ni idea ya fresh nyaka ko n'ababyeyi bibashimisha reba kubona izina wise umwana reba nk'uburyo nk'umuntu wise umwana we nka Obama kumva Obama rero ari nyirinyabigwi kubura ngo byanga byakunda ntabwo naruhiye izina ryanjye natanze umwana ripfushije ubusa that's very nice kabisa ufite idea nyinshi nzagushaka tuganire mu buryo bwo ku ruhande I mean dukore ikintu kinini kubera ko amasaha hano bari kuguruka bari kugenda umaze kugira indirimbo zingahe kano kanya indirimbo 9 n'ubundi YouTube channel yawe yitwa Phil Emon wandika Phil nk'uko wandika Phil Peter Phil space
Emon hanyuma ugahita umubona afite indirimbo cyashya yitwa Amasomo ayidukubitiyeho mu kanya ariko ukuntu tugiye kubikora ku mbuga nkoranyambaga witwa gute Phil Emon Official mwamufollowing reka abanze yongera iducurangiro gato yari acoustic version then dani kano kaguruka nkati rukame mu kanya today is my day kabisa bakira abantu banje yitwa Bolingo pass. Bolingo nangai Bolingo Passi Tani pasi Bolingo. None se uvuga iki uvuga ise? Reka sha. Ubwo mvuze ngo Bolingo nangaye. Nanga ni ngiye bari kwanje. Yitwa Bolingo ni umuhanga cyane. Kuma gitari menshi ujya wumva mu ndirimbo z'abahanzi bose ujya wumva benshi. Bolingo bacuranzemo. Afite proof ahubwo. Uri kumva? Noro kugira ngo ukonvenke. Bolingo reka gukubitira akarimba yerutse kwandika. Agahereza umukobwa w'umuhanzi ukomeye hano mu Rwanda. Kamubana hit. Kankirire muri gitari. Kankubitire muri gitari. Kugikiniramo nge nari kugikiniramo burenga ariko kiririmo kugikiniramo wari kuyabwira Brenda cyangwa ufite undi muntu wasize mu rugo yabwira ni sawa cyane Bolingo ni umuhanga cyane turishimye ko tumwakira no muri The Choice afite ibikorwa byinshi yagiye akora afite indirimbo ze nyinshi zigiye zitandukanye ndetse n'izindi yagiye agaragaramo Bolingo bimera gute gusanga ukora n'abastari bose bagiye batandukanye bagukenera kugira ngo ucurange mu ndirimbo zabo iyo wisanze muri field usanga nyine ari ikintu wakora uga contributing kuri music kuri industry so biba bishimishije every time creation process collaborate no kuvuga ngo ngiye muri collaboration already kuko nzana idea producer akazana idea manda akazana idea donc uhora muri feelings of collaborating n'abandi ku experiencing different feelings njyana so ni ibintu biba biri magic that's how I can explain it yego amakuru mba mfite avuga yuko umaze muri gihe kinini muri bino bintu ku buryo hari n'umuntu wambwiye yuko ushobora kuba ari wane sindiri mu bita akagezi ya Mani Martin yakubeshe ni iyo ndirimbo ya Mani Martin wanditse ntacyo gusa iyo dufitanye tuzasohora wenda ariko ntayo nanditse ubwo rero yakurikije ukuntu yanditse
Haba gatiri ani boring ngo yanditse. Kora ni muri stress abori. Shobana gusibwe yasotse nka ryari, shobana ko yarabaye ntanabaho. Oya, eh mani mari se kubyo baravuye utarabo. Ako ari giye mu bintu kiri umwana abantu bagira ngo yasotse nka ryari. Akagezi shobana ko yaravusotse nka 2011. Yacuye ngo ruhaye. Yacuye nka nari ndiho. Eh ubaga Martin se yaratanye nko muziki nko muri za 1991. Yemi kimwe magana. So umuntu aranyishe ko ngiye probably maze kuba muri industry yoramo ni 2021 with my team ni bwo nasohe ni album ya mbere music yanjye nibwo natangiye gukora officially ikindi gihe kinini ukavuga ngo namaze nshuranga nuko nabikoraga ndi umwana mutoya nshuranga urumva as a musician nk'umuririmbyi ni byinshi so rero ni urugendo rero nabihereye ndi muto mfite imyaka mike cyane 4-5-6 so rero officially natangiye muri 2021 ubwo naje muri industry gutya wewe wize umuziki se wize umuziki mu shuri y'umuziki cyangwa eh narahize nge natunguye n'uburyo babu yarimo avuga Philemon uburyo mwamenyene kuri TikTok nari kuri TikTok namubonye today wamubonye kuri TikTok kuri Instagram yeah it's the same thing it's social media ndavuga nti ese abahanzi babona yuko uruhare rwinshi cyangwa se ibihangano byabo kugira ngo bikomeze bibe international cyangwa se bigere kure social media bigiramo uruhare cyane kuko urumva nimba ngiye ubwanjye narindi kuri Instagram mu gitondo mu masaha ya saa 2-3 uhita kubona ka video gato nkumva iyo ndirimbo ndayikunze nkamuhamagara tukayereka abanyarwanda hari n'abandi bashobora kuyibona bari ahandi hantu bakayikunda bakamuhereza opportunity mu buryo bumwe cyangwa ubundi so rero social media ni ikintu gikomeye cyane kubyerekeza urakoze kunsubiza gutyo babo urabyibuka neza umwaka ushize ndumva ari umwaka ushize nko mu kwezi kwa gatanu ubyibuka ko TikTok yagiranye ikibazo na Universal bakura indirimbo nyinshi kuri platform yawe kandi noneho niba ibyo bintu byaba kukibitaho no ku zindi social media birashoboka so njye ndibariza umuhanzi sibyo ubona ugomba gushyira imbaraga cyane kuri social media cyangwa se kumva ko ibihangano byawe niba bitageze kuri social media bishobora kuba hari icyo byagabanyuka kuri social media cyane unarebye tuvuge nka kera byaga bigoye kubona abantu bakoze meeting batari ku ubu ngubu ibihugu bikora meeting abaperezida bakora meeting batari kumwe so uvuga ngo isi muri rusange yahinduye uko yakoraga ibintu byabaye virtual byagiye mu buryo bw'ikoranabuhanga so ntekereza ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi umuntu wese ushobora kumvikana akeneye nyine aho yumvikana kandi abantu basigaye batinda bakamara amasaha menshi kuri social media so twagize ikibazo muri East Africa cya internet benshi yaba twebwe tuba turi gukora amakuru n'ibindi byatugize ingaruka nyinshi ndakeka n'abahanzi ariko byagenze so are you ready you guys niba bira bintu biramutse bibaye nka disaster ikaba internet ikabura umwaka wendi ya TikTok wakavana hizo ndirimbo are you ready guys ko mwakora nk'ibyo bakuru banyu bakoraga yes we can do that gusa hari challenge kambwe kuri side ya music kera gukora music ngo yigeze ku perform igira abantu byasabaga ko buri wicaye hano n'abandi bakicaye hariya ku buryo bakumva hataza radio batangira kurekodinga music mu nijoro ni 1930 so nyuma y'icyo gihe rero kera abamuhanzi byamusabaga kuba afite navuga virtuosity cyangwa ubushobozi budasanzwe mu kintu akora nyine ku buryo uko agikora bikaba biri kuri level ihagije ubwe batabaye modification ngo batuninze urabona iyo tujya muri studio hari umushobora kujyayo utari n'umuririmbyi wenda mwiza tukakuririmbisha bigakubaho wenda ushobora kutaririmba neza cyane ariko ijwi ryavuga rero nk'umuntu uba uririmba ukumva kari no kuvuga akajwi turamuririmbisha sampo ya babu se wayumvishije byakunda babu ahubwo se babu yakora hiti babu yakora hiti ndayifite kwaje urayifite kwashira so gusa icyo byasaba yaba challenge ikomeye ku ba artiste byabasaba kugira gukora cyane niba ari ijwi ukaba ushobora kuvuga ngo numa ukaririmba cyane ukamenya kuririmba kuko baririmba bari imbere abantu bakuri imbere benshi gake amagukontrola amadinamike ibintu bitandukanye gucuranga cyane ukamenya
niba nzakenera kuririmba buri gihe live hari imineraji bizansaba hari ubushobozi bizansaba technically so icyo nicyo byahita bisaba abahanzi benshi kugikora bamwe bikanabananira bakisubirira mu rugo bakajya ku cyaro arakoze cyane ako kandi yemera kirabukuranira n'ubwo ari kubyumva umbi kinise Arasa ngo bizajya bisaba yuko umuntu arangurira izwi kugira ngo bigere kure se byo. Uretse n'ibyo. Ah, ndasoza avuga ati ngara abantu byana ni mu rugero rero. Oya ntangero. Eh. Nese ngo ngiye dizaka ndushaka kandi dizena. Yaterwa gaterwa ngo kure hangana gute se byo. Ntange nitanze urugero ntango nshobora kufata urabona bekare no kuringana. Tuvuge ko nta gicura nta cyumba na kimwe nta speaker nta cyumba kimwe. Ntabona muri bekare nango ndangurire n'ijwi ryanjye ngo rikere kure. Ariko kere barabikoraga. Ntabwo wabikoraga ntabwo wateranaga mu masaha angana nka bekare oya aho n'amazi ukuntu yabaga kera bwa yubatse ngo yemu rugero nka kera ku bwami bw'abaroma n'abandi babaga bafite ubita arena zabaga zubatse umwami yashobaga cyangwa umwami w'abami guhagarara hano akagira arena yose kumva bitewe n'ukuntu inzu bayubatse babaga bafite ubuza amajwi ku gihe kubitara na hariya bose nkumvira rimwe ariko izuba uko ibicurangisho bihari ngo bakanyine mu ariko se ugire ba opera bari abantu baririmba opera hari ubwo bakoresha mu mic barayakoresha cyane aho gusa ziba bari zisetinga mu tour stage yabo ntabwo ziba ari mic ni sawa Bolingo afite ibintu ajya agenda gucurangamo ni ibintu byiza nakunze ngewe ama live ni muri Soul Africa concert yanjye plutôt concert yawe Soul Africa ugeze kuri edition ya gatatu niyo yarangiye kona Soul Africa ni concert natangiye nyuma ya launch album yanjye twa Mucancuro edition ya mbere nyikora mu kwa gatandatu ku mwaka ushize edition ya kabiri nayo nyikora mu kwa karindwi mu ntangiriro ya nyuma nyikora mu kwa munani kuri espace mbere yo kwishya gatoya iminsi mike mbere yo kwishya nibwo edition ya gatatu nayikoze so ni concert yo kwexpressinga amarangamutima yacu na message ariko tukabikora musically imuzi nshobora kuririmba sogokuru expressing akamaro k'abasokuru mu buzima bwacu inkuru ziri behind isomo twabivanamo ese sokuru twamwigiraho iki imyitwarire abafite uko agenda asaza so ni place yo kwenjoyinga no kwexperiencinga different forms of art in music so twabikoraga gutyo nkibanda kuri za ndirimbo zanjye tugatumira n'abandi bahanzi bari talented bandi bafite iyo art tugakora izo concert so nizo ndimo ndasohora muri iyi minsi kuri YouTube channel yanjye ubwo iza mbere nazisohoye ibyumweru bine bishize nasohoye yamaze gusohora nk'eshanu so indirimbo nk'eshanu zivuye muri izo concert none se kugira ngo umuntu yitabire ukora hari abantu cyangwa ukora gusa nikora hari abantu bisaba iki like umuntu amenya ryari kugiye kwikora no kuraza kuko ni ibintu kabisa umuntu agiye baba yumva byamukora n'abanyeruka nimeruka gukora edition ya gatatu mu kwezi kwa munane ku mwaka ushize so iyo ndi bukore edition yindi ndabipublishinga nkabishyira kuri social media zanjye nkamenyesha abo nshobora bose kugeraho akenshi na terms and condition turazivuga kuri flyer tukababwira wenda ni place runaka hano naha dressing code ni iyingiyi nyina tuzagira open mic ushobora kuza nawe ukagira ikintu dusangiza so muri ubwo buryo so ni gutyo tubikora so ndabyanonsinga ndabivuga mbere yuko nongera gutegura indi biba bikaze kabisa ikindi kintu nongeye kwibariza Bolingo nkawe nyuma yo kuba ukora umuziki cyangwa se unacuranga n'ibindi byinshi ugenda ukora ni iyihe proje yindi uvuga uti niyo ndamiyo nigeze kumva ngo ari abafaransa mukorana ibintu nk'ibyo abafaransa dukorana nta gitabo wandika kuko kari akaririmbo kawe k'umucancuro rwose kavuga sitori nziza ubona ko byavamo mana kwifashisha kuririmbira indirimbo za Bolingo n'indirimbo ugomba kumva ukeneye gufunguka hari ni nyinshi ko harimo nka album yitwa umucancuro iyo ndirimbo iriho hariho iyo bita sogokuru umucancuro uzagaruke umuntu umucakara ibaze y'amasano ushobora gusanga ariwe watakaye mu maso isano bave mfite kuri lisite y'ama live ndi gusohora ejo azasohoka iyo bita ibaze nayo ni live version nakoreye muri South Africa kuri espace izasohoka ejo kuri YouTube channel yanjye yitwa ibaze ni indirimbo
ni global message ibaze isitagira intambara isitagira imipaka itagira ibintu bitandukanye abantu isitagira abantu bishimye isimeze gutya na gutya donc ni indirimbo ihamagara abantu asijuru no ibitekerezeho isinda mutse imeze gutyo itagira inzara itagira social media nazo tuzikureho so you see abimeze gute yaba ari isi nziza ko abenshi muri iminsi bafite ama depression hari intambara ku isi hari ibintu bibazo byinshi so nkasoza mvuga ngo tuzayibamo nitubiharanira uko tubiharanira tukabirimba mu ndirimbo to iyo ndirimbo izasohoka ejo hanyuma nyuma yayo azasohoka sogokuru ku wa mbere version ya sogokuru ngo ngenso ndirimbo buri cyumweru sogokuru izasohoka ku wa mbere ngo ni version nayo ya live hakurikireho my brother ndirimbo nayo izasohoka ku wa gatanu kizakurikira dusoreze kuri kudirimbo za gakondo nakoreye mashuri ndumva gute next week utubwire ko twihangana next week ukaza arimo kuwa kane ubu tugakubita ka live k'indirimbo nk'umucancuro sogokuru umucakara na ibaze urabyumva gute turakwinginze iyo twabikora kwa kane nine ndabyemeye banya ku murakoze mubyeyi muri ndo tuzamugarura kwa kane nk'uko bitwemereye kubera ko time ibiri kwirukanka kandi buri ngo dufite byinshi byo kuganira kubera ko muri wise kandi ufite ibikorwa binini bigiye bikomeye ku buryo mutabiganiraho muri ino minota mike cyangwa bikunde ariko mbere yuko agenda nambara kumbariza rya sano ushaka isano rimwe mbaza wumva ntapfa gushobora mbabarira uritekerezaho nkamitekereza uri kumva urumva rero mbere yuko tuzamugarura ahubwo icyiza reka tugane ku musozo wenda ducurangireho gato y'umucancuroho one verse imwe hanyuma duhite tureba imwe mu ndirimbo ze no muri ziri kuri album ye hanyuma no muri bolingo ye tuzamugarura ku munsi wa kane kuko yatwemereye ni fresh ducurangire ku mucancuro Do Choice Live.